Mukomeze ubane natwe mu kiganiro baramutse Rwanda nyuma y'amakuru hanyuranye twasomaga mu binyamakuru tuciye muri uyu munsi mateka ibyawuranze ni byinshi reka tujye muri round table handi tuganira ku makuru yaranze ikintu cy'umweru abari minshi bari ingingo nyinshi ariko uyu munsi muraza kutwemerera turagaruka ku ngingo imwe rukumbi nihatse amakuru yose ni cyorezo cya coronavirus gikomeje kwibasira isi ariko no mu Rwanda nuko kuri ubu ngubu mu Rwanda habarugwa abantu 11 bamaze kwandura icyorezo ku munsi wejo nta bwandu bushya bwagaragaye ugiranyije n'iminsi nyine yari banje ariko iki cyorezo kirimo kiragira ingaruka ki ku bukungu bwa hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda niho turi bwibande cyane nkampaye ikaza abo tugiye gusangira ibitekerezo ikaze Manuel Masantura n'imigenzo wacu hano kuri RB tugaha ikaze nakoze cyane Bazir duhaye ikaze Alex Nkuru nziza umusesenguzi mu bukungu amaze kumusanga hano wacu tunamushimira cyane tugaha ikaze urakoze Bazir muri kino cy'umwe hagaragaye Rwanda ubushya Masantu uhera tukimenye inkuru y'umuntu wa mbere hari kuwa gatandatu cy'umwe gishize ariko mu minsi yakurikiyeho hagiye hamenyekana abandi hari ikintu cyabanje kugaragara mu banyarwanda cy'ubwoba ndetse bamwe batangira no gukoresha imvugo zabwiraga abandi nk'uko mu bihugu byagenze muhahe bubika ibintu nta wamenye ejo kwa zamera kira kintu wabanje kucyakira gute mbere yuko tunareba n'ingaruka cyateje ikijyanye nuko byibura indwara igaragaye mu Rwanda cyangwa ibyo abantu bahise icyo gihunga gise okay kubera ko na nasomye ibitabo byinshi bisa nibigaragaza ibihe nk'ibi ngibi byigeze kubaho ku isi mu bihugu bitandukanye nuko abantu babyitwaramo n'ubundi ntago natunguwe cyane n'ibyo abantu barimo kuvuga gusa iyo mba mfite uburyo bwo kuganiriza abantu bose bishoboka nari bubabwire wenda bakabona ubumenyi buke ku ngaruka zishobora kuba kuri icyo kintu kirimo kwitwa muhahe muhunike vuba kubera ko isi irarangiye ni igihunga gishobora guteza ibindi bibazo mu minsi ikurikiraho kandi bikakugarukira urugero hari habaho icyo twavuga ngo umuzenguruko w'amafaranga n'umuzenguruko w'ubukene n'umuzenguruko ndimo ndagakoresha indimi z'amahanga kugira ngo abantu babashe kubyumva n'uwa ngo uko ikibazo gishobora kuba gitangiza utabizi ko gitangije uzi ko cyemura ikibazo bikazenguruka kikazakugarukira ufasha amafaranga wari ufite uhashye mu buryo bwihuse utazi icyo uzakenera ejo amafaranga urayamaze uyu munsi ejo cya kibazo kije gihinduye isura ukisanga ufite ibintu utari bukenere nta namafaranga ufite yo guhaha noneho ibikeneye bitewe n'uko ikibazo cyaje cyahinduye isura nibyo ntekereza yuko bisaba yuko abantu babasha bakurikiza inama barimo guhabwa n'inzego zibifitiye ububasha kubera ko izo nzego ziba zifite aba impuguke muri ibyo byiciro byose bashobora kubagira inama y'ukuntu abantu babyitwaramo rero narabibonye mbona ko abantu bamwe batangiye no kohereza amafoto yagaragaza abantu ko barimo kubyigana mu hantu hatandukanye bagura mbona yuko hakenewe ubu ijambo ry'abavuga rikijyana cyangwa rikumvikana mu buryo bwihuse byo guhumuriza abantu bari bakeneye ihumure mu by'ukuri kugira ngo babashe kumva yuko iki ngiki ari ikibazo isi yose irimo guhura nacyo ariko kitari ikibazo gikomeye kurusha ibibazo byose u Rwanda rwaba rwarahuye nabyo kandi byose byararangiye habaho igihe cy'abantu kwiyubaka ndatekereza ko byari bikeneye izo nzego waruvuze zagomba gukomakoma ngira ngo ku cyumweru cyakurikiye wa gatandatu hari minisiteri y'ubucuruzi n'inganda hari ibyo yahise ikora n'itangazo yaje gusohora nyuma gatoya ariko yari yabanje guhamagarira abantu Alex kuvuga abacuruzi mwizamura ibiciro nimukomeze mucuruze ku kigero mwacuruzagaho kubera ko turabizi neza ko stock yanyu mukuramo mwari mwifite mbere y'uko kintu kibazo kiba iriya intervention ya ministeri hari icyo yafashije yaragifashije cyane no mu bisanzwe n'ubundi iyo igihugu kiriho kidafite ibibazo habaho icyo bita ubwizigamire stock ntibisanzwe haba mu bukungu haba central bank buriya hari amafaranga dukoresha igihugu gikoresha ari mu ngingo y'imari ariko igihugu gitegetswe icyo ari cyo cyose kwizigamira kandi kikazigamira bigamije kugira ngo ibihe bidasanzwe nk'ibi ngibi igihugu kigire ahandi hantu
ubwizigamire b'u Rwanda bwagiye buzamuka urebye buri mwaka ku ngengo y'imari tugeze ku kigero kigirano cya 14 n'ibice nka 2 ku ijana byo kwizigamira no kuvuga ngo amafaranga ajya muri Central Bank ucunga umutekano w'u Rwanda mu gihe ibihe nk'ibi ngibi bibayeho. Twarabibonye mu gihe habaye ubukungu bw'isi muri 2009-2010 hariya, aho byigeze no kuvugwa ko u Rwanda rutazaba affected, kubera si uko u Rwanda rutari rwabaye affected, ahubwo n'uko u Rwanda rwagize response, kuko rwari rufite icyo bita reserves muri Central Bank byibuze zishobora gutuma igihugu kibaho, n'ubwo ubukungu bwahungabanye, n'ubwo twavuze amafaranga ava ubundi asanzwe yunganira ingengo y'imari atava imbere mu gihugu yari yabuze, ariko Bank Centrale kubera bwa bwizigamire n'ibiki byose ikunganira uko igihugu kibayo, niko uko tubayeho, niko igihugu kibayo. Kuvuga ngo kuhita ukangurira abantu ni muhahe, ni mugire, ni muvide stock, ni nka cya gihugu ugiye kuvida Central Bank kandi igihugu gikomeza kubaho. Uvuga ngo byari ngombwa kandi byagize akamaro ko Minisiteri y'ubucuruzi bijyamo n'abandi kugira ngo mwuka byaramo yego ikibazo kirahari, ariko dukeneye uburyo bwo guhangana n'iki kibazo butarangiza nanone uko duhagaze, kuko ntituzi ejo uko bizaba bimeze. Iby'abanyarwanda bavuga ngo bucya bucyana yandi, uvuga ngo reka uyu munsi duhangane n'ikibazo uko kimeze, mwe kuzamura ibiciro, kuko ikiba gihari iyo kubera ku kibazo gihari iyo uzamuye ibicuruzwa abantu ntibareka guhaha, uko bimeze kose barabyihambaho kuko babikeneye. Ariko wowe nawe uravida stock zawe, nubwo wacuruje wakuye mu bantu amafaranga menshi, biraza kukugora nawe aho uri bujye kubikura. Ngira ngo nacyo Minisiteri yagarutseho cyane, ntago ari ikibazo cy'u Rwanda gusa, ikibazo cy'isi nzima. Ese uyu munsi uraka amafaranga abanyarwanda umurengera uyatunge, wowe usura bihahaye ko ari ikibazo kiri ku isi? Niyo mpamvu nimureke dukomeze nk'uko twari tubayeho, turebe aho bijya. Ni nacyo Minisiteri yavugaga ati ni ikibazo cy'isi yose, ni ikibazo cy'abanyarwanda bose, ntabwo ari ikibazo cyacu gusa, ahubwo reka tubigendemo gahoro, umuturage ye kurengana. Kandi murabizi mu bukungu sinzi ukuntu ndibo bivuge mu Kinyarwanda, rya tegeko ryo rya supply and demand, ni ibiki ihame rijyanye n'izamuka ry'ibiciro ndetse no kwiyongera k'umusaruro cyangwa kw'ibicuruzwa. Ni ukuvuga ngo iyo habaye ikintu nk'iki kidasanzwe, abantu tendensi ihita iba yuko bidasanzwe, n'igihe bajya guspendinga cyangwa se bajya kugura ikintu ntabwo bita ku gikorwa bagiye gukora, urabyumva, ugasanga mu by'ukuri biriho birakura amafaranga mu mufuka yabo, iyo bita ngo ni spending unreasonably. Noneho wajya kuri wa wundi nawe ucuruza ashaka ku making a profit and impact cyangwa se kugira amafaranga yinjiza y'umurengera atanatekereje ejo hazaza, akibagirwa yuko nawe adepandinga na wa muntu yatse menshi ko n'ejo n'ejo ni wawe uzagaruka, ni uzagaruka, ni uzatuma business ye ikomera. Aho niho nabonye mu by'ukuri n'ikiganiro mwagiranye na nyakubahwa Minisitiri w'ubucuruzi yabigaruseho, kuvuga ngo source ya nabariya, ni ukuvuga ngo aho aba bakora business bacuruza, aho tugura ibintu, inkomoko y'umutungo wabo ni amafaranga y'abaturage. Ni nayo mpamvu batagomba kubafata amafaranga y'umurengera, ahubwo bakurikiza biriya biciro bahawe ndetse bakagenda no kuri ritme isanzwe. Niba tugiye mu bihe bidasanzwe, wabikomoje uvuga ati hari inzego zibishinzwe zibona ko tugiye mu bihe bidasanzwe, hakabaho nanone gukaza, icyo gihe iyo bigenze gutyo ntibafatirirwa ibihano, ahubwo byagiye binagaragara yuko ibaza ko n'u Rwanda iki kibazo ntabwo kiri mu Rwanda gusa. Yego. Ejo n'ejo bundi turaba dufite stock zarangiye. Iyo nta nubwo twabihisha. Kandi turaba dukeneye ko ubuzima bw'Abanyarwanda bukomeza. Ejo n'ejo bundi uzabona Leta ifasha amafaranga ubwayo. Simbyifuza ko bigeza. Avuga ati
kubera yuko abacuruzi bacu batabasha noneho kudusupplyinga twe tubahaye amafaranga ngira ngo hari naho twabonye ngo byamaze no kuba ngira ngo bazire ingaruka z'ibi bintu bizirasaba ko zisobanura nuko kuvuga mu buryo bw'ubukungu hari abantu bigenda wenda ntibabashe kubyumva neza tubivuze mu buzima busanzwe bwa buri munsi niba uyu munsi tuzi ihame iryo hame turimo kuvuga yuko uko ibiciro bigengwa n'ubwinshi bw'abakeneye ibyo bicuruzwa iyo hataba yo izindi impamvu wenda nk'umunyu burya ntabwo wazamuka ku giciro kuko abakeneye baguma ari umunyu ukoresha uyu munsi niyo bagabanya none bagashyira kuri zero uzakomeza gukoresha none ariko ku bicuruzwa bisanzwe iyo habayeho ubushake bwinshi bwo kugura igiciro kirazamuka noneho ninde urimo gutera icyo giciro kuzamuka ni umuguzi kandi atabizi baje ari benshi barimo gushaka ibicuruzwa nonaha ku buryo bwihutirwa umucuruzi ntabwo ari we afite amakosa cyane mu gushaka kuzamura ibiciro kuko yakurikije ihame ry'ubucuruzi ku ruhande rumwe ariko atekereje hafi kuko ejo nejo bundi birashoboka ko azagumana amafaranga ye nawe akajya gushaka ahubwo icyo kurya akakibura yaragihaye abatari abacuruzi uri murabyumva noneho iyo biba byibura ari ikibazo cy'u Rwanda gusa baravuga ngo ntacyo nzafata amafaranga yanjye nambuke njye ahandi noneho icyo kibazo ahubwo mu Rwanda niho kiri hasi ugereranyije n'ahandi bivuga ngo ayo mafaranga yawe ntuzayarya ntacyo azakumarira ibyo rero uburimo guteza ikibazo ukenesheje abari abaguzi bawe ejo ubambuye ubushobozi bw'ejo kuza kugura bivuga ngo ubucuruzi bwawe isi ubufunga utabizi iyo ni ingingo imwe noneho ingingo ya kabiri nuko uyu nawe uguze bya bicuruzwa agatanga amafaranga gusa ananije uwari umucuruzi kuzaba umucuruzi ejo kugira ngo amufashe akomeze ubuzima bwe nkuko umugwe yarabayeho kubera ko amuhase amafaranga afite uyu munsi urumva arayamuhaye ariko ubushobozi bwe bwo kuba yakongera kubona ibicuruzwa bushingiye ku kuba afite umukiriya rero ntago umucuruzi azakomeza gucuruza ejo adafite umukiriya umukiriya yari wowe kandi amafaranga yawe urayamaze murabyumva bivuga ngo ntago ashobora kukomeza rero nta bucuruzi bwazongera kubaho iyo rero ugiye wumva ngo dead city ngo umujyi wapfuye umujyi upfa kubera nta bikorwa nta muvoma zihari kubera abantu barimo barihemukira batabizi ejo twanabonye mu ngamba zakomeje kugenda zifatwa n'inzego zitandukanye harimo n'abanki nkuru y'igihugu ifite ubasha bukomeye cyane ku bukungu ku ifaranga uko rihinduka bageraho banasaba n'ibigo by'imari zabanki no korohereza abantu barafitemo imyenda bafitemo kiriya cyo gisobanuye iki masanto gisobanuye yuko inzego zireberera abaturage inzego zireberera ubukungu bw'igihugu inzego zireberera ubusugire bw'ifaranga n'urwego rw'imari ziri maso kandi zikurikiranira hafi iki kibazo bakanamenya naho bagomba gufata umwanzuro ukwiriye mu gihe gikwiriye ubwo dushingiye kuri iyo myanzuro ngira ngo Beneri yatanze itangazo ririmo ibyiciro bigera birimo ibice nka bibiri igice kimwe kireba cyane cyane bijyanye no guhangana n'ingaruka zishobora kuba zimaze guterwa n'iki cyorezo cya COVID-19 ariko noneho igice cya kabiri kikaba kirimo ibijyanye no gukumira iki cyorezo kidakomeza kwaguka kidakomeza kwiyogoza ubukungu bw'igihugu bivuga ngo ku cyiciro cya mbere kijyanye no guhangana n'ingaruka zishingiye kuri iki cyorezo bafashe umwanzuro wo kuvuga ngo byibura abikorera bagomba kuba barimo kugirwaho ingaruka n'iki kibazo uko byagenda kose turimo turavuga ngo ibikorwa ibi n'ibi nibihagarara bivuga ngo harimo ibikorwa byinshi bitarimo gukora muri ibyo bikorwa harimo abantu baba barafashe amafaranga kuri banki uyu munsi banki nikomeza kubaka amafaranga yukoze ibyo babita default kutishyura neza inguzanyo bivuga habaho igihano icyo gihano banki nikomeza kugishyiriraho kandi ibibazo bitashingiye kuri wowe akenshi na kenshi bigira ingaruka kuri mwembi uzananirwa kwishyura banki n'ubundi bagushyizeho ibihano nta no gukura amafaranga banki zabura ayo mafaranga nawe uzabura ibikorwa bya by'ubucuruzi mwese muhombe aho ngaho niho bashyizeho uburyo bwo kuvuga ngo byibura banki itega amatwi abacuruzi muri ibi bibazo kuko ibibazo birimo biragira ingaruka mu byiciro byose by'ubucuruzi icyo ni igice kimwe ikindi baravuga bati ahangaha reka tunafashe
za banki kubona amafaranga kuko ibi bikorwa by'ubucuruzi bimwe bitarimo gukora bivuga ngo namuvoma y'amafaranga ava mu bacuruzi yinjira muri banki arimo araba make bivuga ngo na banki amafaranga yo gutanga muri aba bacuruzi kugira ngo ibikorwa bikomeze bibeho arimo araba make kuko banki ishingira kuri amafaranga bahabwa nabo bayatanga kugira ngo bacuruzi bivuga rero ngo beneri ishyiraho uburyo bwa za banki kubona amafaranga mu buryo bworoheje yo guha abikorera icyo ni kimwe kubera ko aba bikorera batarimo kubasha kubona amafaranga ahagije gushyira mu mabanki uburyo bubiri rero bashyizeho uburyo bwa mbere ni inguzanyo y'ingoboka uburyo bwa kabiri nuko za banki zari zisanzwe zitanga zizigamira cyangwa zishyirayo n'inkingwate twavuga tubyita nk'ingwate nazo ku mafaranga yose zakira mu bakiriya batangaga 5% yayo bakashyira muri reserve mu bubiko bwa banki nkuru uyu munsi bagabanyije icyo gipimo bashyira kuri 4% kugira ngo iyo rimwe yiyongere ibyo ngibyo bizatuma za banki zibona byibura miliyari 26 zinjira mu bikorwa byo gutanga mu bacuruzi icyo ni kindi bivuga ngo aho ngaho urumva ko barimo kureberera bavuga bati buri kiciro kitagira uburyo gihungabana cyangwa kimwe ngo gihohoterwe kandi ku bibazo batiteje noneho hakaza cya gice kindi cyo kuvuga rero ngo reka dukumire iki cyorezo ntikikomeze kuba cyinshi gitewe cyane cyane n'imiterere n'imitangire ya serivisi z'imari guhererekanya amafaranga aho rero nibo bashyizeho koroshya guhererekanya amafaranga hakoreshejwe ikoranabuhanga kugira ngo abantu bareke gufata ku mafaranga kuko amafaranga ubwayo ashobora gukoreshwa mu guhererekanya za virusi nibyo ubwo rero baravuga bati guhererekanya amafaranga hakoreshejwe za telefone zigendanwa n'ubuntu nuya kurayo baraguca amafaranga abantu nabonye barimo kurekara ama abantu nabonye barimo kuvuga ngo none se koko twabikuje amafaranga ngo kwaduca amafaranga kandi babagirira mpa kutabikuza nubikuza turaguca amafaranga ahubwo ibyiza nuko banongera n'igiciro ahubwo cyo kubikuza kugira ngo abantu babicikeho noneho wishyura ukoresheje telefone ubundi hari ikibazo cyo kuvuga ngo none se nagura inyanya z'ijana nkohereza amafaranga kuri mobile money bakbanca amafaranga mu kohereza amafaranga ijana bivuga rero uyu munsi ushobora kugura inyanya z'ijana ukishyura kuri mobile money bigakoreka hanyuma icyo ni kimwe ikindi kubikuza kuvana amafaranga kuri banki none se ko nundi turiwe tuyakoresha ibyuma oya birashoboka ko wakoresha telefone yawe kuyavana kuri banki akaza kuri telefone yawe ukishyura kohereza kundi telefone cyangwa gushyira kuri konti nanone ibyo bikorwa byose byabaye ubuntu bivuga rero ngo ubwo ni uburyo bundi bwo gufasha abantu kugira ngo icyo cyorezo kidakomeza gusakara hano kimwe mu bintu Alexi abantu nanone bagarutseho ndetse bamwe wenda bashobora kuba bafite amakuru makeya ari nayo mpamvu turimo tubiganiraho bikaba byabahoteye impungenge guhagarika ingendo z'indege turi mu gihugu tuzi ko ubuhahirane bw'icyo gihugu n'ibihugu byo mu mahanga ari ingenzi ku bukungu bw'igihugu ariko byabaye ngombwa ko hafatwe n'icyemezo ndavuga muri iki cyumweru byabaye ngombwa ko hafatwe n'icyemezo cy'uko ingendo z'indege zihagarara iki cyo ntigishobora gutera impungenge umuntu wenda ushobora kuba ufite amakuru make y'uko igihugu cyitwara iyo bigenze gutyo urakoze cyane mbere na mbere si u Rwanda rwonyine rwabikoze ikibazo coronavirus ni ikibazo cy'isi u Rwanda ntabwo rugomba gusigara ari akarwa mu guhangana cyangwa se mu gukemura ikibazo cya coronavirus u Rwanda ruriho kwifatanya n'ibindi bihugu byose byo ku isi kugira ngo iki cyorezo kirwanywe kandi gihashywe burundu icyo bivuze ni iki ni ukuvuga ngo izi ngamba zose turiho turafata byanga byakunda hari ingaruka mu rwego rw'ubukungu zizana ku gihugu mu yandi magambo hari umutwaro utari warateganijwe n'igihugu igihugu kiriho kirashira ku bitugu byacyo bitewe n'iki cyorezo cy'isi rero guhagarika ziriya ngendo z'indege ni kimwe mu bintu bigabanya kongera umubare w'abanyarwanda bahura na virusi cyangwa se baba bafite kiriya cyorezo cya coronavirus kugabanya ziriya ngendo nuko muri cases dufite mu gihugu cases nyinshi tuzikura ku bantu baza baturuka hanze y'u Rwanda ikintu kibazana mu Rwanda ubu ngubu ni indege zitwara abantu aho abantu bahurira ari benshi ikimenyimenyi nuko ziriya ndege zizana abantu arizo zahagaritswe muri iminsi 30 ariko indege z'ubucuruzi za cargo n'ibindi byose zituma bitwinjiriza ibicuruzwa tuma tubaho zo ntabwo zahagaritswe kuko
ntabwo zigira aho abantu benshi bahurira. No kuvuga usanga indege ifite abantu batarenze bane ya cargo bayikoraho biroroshye gukontrola cyangwa se gukurikirana uburyo bari abantu buzima bwabo buhagaze kurusha uko gukurikirana indege y'abantu 370 Boeing jituruka Adisababa Gwanzu iza I Kigali. Murabyumva iyo rero ni imwe mu ngamba yo gutuma murabizi kimwe mu bintu bituma ubwiyongere bwa coronavirus bubaho n'ubucucike bw'abantu buba abantu n'ukuvuga iyo abantu rero baje ari 370 usanga mu byukuri hariho kwandura virus bikomeye kwandura virus rero bifite icyo bita ingaruka ku bukungu tutagiye mu bintu bikomeye ibyo abantu abanyarwanda bose bakumva ni murebe amafaranga amaze kujya mu bikorwa byo gutuma kurinda abanyarwanda kugira ubucucike cyangwa se kuba habaho kwandura virus mu buryo bwihuse reba nk'amafaranga leta izishyura izi za bisi zagiye kuzana abanyeshuri reba biriya bya sanitizers byashyizwe muri za gare n'ibiki n'ibiki byose aya mafaranga mu byukuri nubwo ministeri y'ubuzima isanzwe hari kuri structured ifite za budget line ziresponding ku bintu bitari biteganijwe n'iki aya mafaranga ni namake cyane ugereranije n'aye igihugu kizashiramo kuvuga ngo uko umubare w'abantu biyongera kuri coronavirus niko ni igihugu kirushaho kubatakazaho amafaranga ntago ari igihugu gusa niyo nawe ujya mu rugo ugahaha ibyo utakagombye ukarimita za muvuma n'ibiki byose byanga byakunda birakora reduction kuri activity economic wakoraga yakwinjirizaga ni kuvuga ngo niba ku muntu bimeze kuri ya leta yo ireberera abaturage bose irahage ni kuvuga ngo ubukungu bwayo n'amafaranga yayo arahagendera cyane ni kuvuga ngo gufata mezure nka ziriya nubwo ziri drastic nubwo zitamenyerewe nubwo hari icyo zigabanya amafaranga yinjaga mu gihugu reba nk'izi nama zisubitswe ama miliyari hafi 8 tuzabura kubera ziriya nama ariko ubuzima bw'abanyarwanda binagaragara ko leta yashyizeho priority ku buzima bw'abaturage kuko iyi leta y'u Rwanda isanzwe nabivuga ko umutungo wayo wa mbere ari abaturage kuvuga ngo izi ngamba zose zirinda umuturage kuba yaba exposed kuri coronavirus nubwo zitwara igihugu amafaranga nubwo zitwara umuturage amafaranga nubwo zihenze nta choice dufite kuko umutungo w'iki gihugu ari abanyarwanda ntabwo tugamije gukomeza gutera abantu wenda ubwoba ariko nanone impamvu bivuga nuko indi ngingo nashaka ko dukomozaho wenda Alex ufite ijambo ambasade z'u Rwanda mu bihugu birimo coronavirus nazo zafunze biturutse ku mategeko y'ibyo bihugu aho ngaho umunyarwanda ashaka kwibaza se none se turaza kuba abandi ni icyo nababwira gusa su Rwanda rwonyine mu byukuri u Rwanda ni igihugu kiri responsible ni kuvuga n'ingamba kigenda gifata nubwo zikakaye nubwo zitorohereye leta n'ingamba mu byukuri zigomba gufatwa kugira ngo ubuzima ibi biraza kugira implication cyangwa se biraza kugira ikiguzi biza gusaba u Rwanda kuruta kuko izi closing gufasha abanyarwanda bari hariye biraza gutuma leta ibashiraho ni kuvuga ngo niba yari yarateganyije miliyoni zingahe zidiringa na embassy zizacu uku gufunga kwa hato na hato gukemura ibibazo bya hato na hato biraza gutuma hiyongera ingengo y'imari ijyayo kubikora ibyo bikorwa irinda abanyarwanda itari yateganijwe ibyo byose mu by'ukuri ni bya bindi bituma leta ikura muri mu bubiko bwayo amafaranga aza gufasha abantu rero mu by'ukuri sinavuga ngo ntago ari ibintu byoroshye birakomeye ariko kubera ubukana bw'iki cyorezo ku isi izo ngamba ni ngombwa ko zifata kuko ejo n'ejo bundi u Rwanda ntago aricyo gihugu cyaba ikiro ry'umugani ngo cyananiwe guproteja abaturage bacyo hirya no hino n'ibihugu yewe bitameze nk'u Rwanda kuko nubwo tuzi ko tutari igihugu mu bihugu bikize ku isi ariko turi igihugu kiri responsible gifite governance iri responsible kandi mu by'ukuri ibikorwa nk'ibi bito ni nabyo bigarura credit ku gihugu
n'umunyarwanda hari akagira agaciro akumva ko yitaweho embassy hariya bagiye babwira abanyarwanda abari hafi yazo muhamagarize nimero ubufasha mushaka n'abakurikira za Twitter mwagiye mubona nyishuri ati twe turi muri transit twavuye ahangaha none Kigali mwafunze nta ndege za tuzaba bande wagiye ureba ukuntu government reactinga nubwo ari case y'abanyeshuri babiri batatu ariko ugasanga igihugu kirimvuvute cyashaka ko harabona arabutwa haruwo twumvaga mu kanya wo mu Bushinwa garagaza ko muri ibi bihe babayemo bashimira leta y'u Rwanda kubera ko yababaye hafi nubwo byari bikomeye munyemerere tuve kuri ingingo ari kireba coronavirus mu Rwanda turenga imbibi z'u Rwanda amasanto ubu ngubu ikintu kiri kuvugwa cyane ngo imiti yatangiye kugeragezwa mu bihugu nyine biricaye biri mu bushakashatsi nanone ni ibintu bishobora gutanga icyizere ku cyorezo kishobora kuzagira igihe mu buryo butari bwakurikikaba cyanabonerwa umuti nuko ari imvugo zitandukanye bamwe bati yatangiye kugeragezwa abandi bati twaragerageje turemeza ko bagategereza ko umuryango OMS yemeza nayo ikabyitwaramo buhoro bitewe n'uburyo igenzura ariko buterewe n'uburyo nayo igenzurwa ntekereza kubera ko hari igihe naje nyoberwa impamvu nta muti ushobora kwemezwa utabanje guca mu gihugu runaka hari igihugu kimwe kigize igihanganye cyumva ko ibintu byose bigomba guca muri laboratory yabyo ntabwo rero ndi gutekereza ko aribwo ukigeragezwa ahubwo imiti yaragerageje mu bihugu bimwe kandi yatanze umusaruro nk'ubushinwa uyu munsi burimo batanga inkunga mu bindi bihugu kugira ngo babashe nabo guhangana n'icyo kibazo nk'uko nabo bahanganye nacyo bivuga rero ngo hari uburyo babashije kuvumbura muri ibi bihe isi yasaga naho irimo kubareba barabyitwaramo bati bakoresheje imbaraga nyinshi cyane ariko izo mbaraga z'umurenge zaje basa naho babashije gusagurira isi n'impamvu arimo kwigaragaza uyu munsi ibihugu by'iburayi birimo biragendera cyane cyane ku bufasha bw'abashinwa ndetse banagaragaje n'ubushake bwo gufasha ibihugu bya Afurika mu buryo bumwe cyangwa ubundi bivuga ngo utari bugerweho n'ubwo bufasha nuko ari bube ashingiye ku bushake bwe n'ubuhangange bwe arimo gushaka kugaragaza wenda ashaka kwihagararaho ariko ntabwo nahamya ko ari ngombwa ko buri gihugu kigerageza umuti wacyo ariko akaba bemeranyijwe ku muti w'igihugu kimwe cyakoresheje ukemera bakawukoresha ariko maje ku Bushinwa ubu ngubu Ubushinwa twabonye ko ubuzima bugenda bugaruka ndetse rwose yurebye unakurikije ngira ngo je bavuga ko nta bundi bwandu bushya bwo mu gihugu imbere Ubushinwa bwo ibyabwo birangije oya nago bavuga ko babirangije kuko Ubushinwa ni uruganda rw'isi ni isoko ry'isi bivuga ngo Ubushinwa bukeneye isi uyu munsi rero isi igihe yabikomeje guhura n'ibyo bibazo ntago Ubushinwa bwa ugorohewe nubundi byakomeza nayo mpamvu turimo kuvuga abantu 13 bagaragaye ku munsi wejo bara baturutse hanze ntabo mu gihugu imbere ntabwo ndubushye bwo mu gihugu imbere ariko ubwo abaturuka hanze burahari bivuga rero ngo nubundi badakumiriye badafashije isi gukumira ejo nejo wundi baza bakomeza nubundi kubakubwakira ubwo bwandu bwinshi cyane rero nta iki kibazo ntabwo ari iki gihugu kimwe ni iki bihugu bigomba gufatanyiriza hamwe kugira ngo babashe kukirwanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko bafatanyije kuko ejo nejo wundi nta gihugu kizisanga rikirwa ko byagenda kose kizakeka n'icyanzuro gufunga imipaka burundu ka nta gihugu kihaje Alexi turavuga Ubushinwa bugenda busohoka muri kibazo cyabukomereye ndetse bikagenda n'ingaruka ku bihugu byinshi byo ku isi kubera Ubushinwa nyine cyakigega cy'isi ariko igihugu cy'Ubutaliyani kimerewe nabi kimerewe nabi ngubu cyamaze no kuba igihugu cya mbere kimaze gupfusha abantu benshi kuva icyorezo cyatangira ndetse n'umubare munini w'abantu bapfa ku munsi wagaragaye muri kiriya gihugu Ubutaliyani buraziriki nibaza yuko ntabwo ndi umuganga cyangwa umushakashatsi mu kugaragaza impamvu Ubutaliyani buri exposed cyane cyangwa se buri week mu kwandura coronavirus gusa icyo nabaje kubona nuko Ubutaliyani ni kimwe mu bihugu gifite abaturage basa nk'aho bakuze icyo kintu kiriho rwose kirabakoraho ikindi kandi ni naho Ubutaliyani buri n'ibihe ibihe bafite ibihe by'ubukonje ni ukuvuga ngo aho iki cyorezo cyinjiriye iriya ntara ya Lombardi ni imwe mu ntara zikonja zigize igihugu cy'Ubutaliyani nanone cyari gifite abaturage bakuze kandi bari mu bucucike
batuye mu buryo bucucitse hari n'inganda concentration y'inganda kuko aba inganda hafi ya zose zo muri cya gihugu zimwe ntara ya Lombardi zari zingizi zikora ari amamodoka za Ferrari biki byose ziyanganda z'amamodoka usanga ariho ziri ubucucike ibihe ndetse no kuba bafite abaturage bari mu myaka yigiye hejuru ikuze nicyo kimwe ni nacyo kintu abatariyani bagende bavuga ko ahari ari cy'ubutariyani buzira kindi kandi ubutariyani nicyo gihugu cya mbere iburayi cyari gifitanye imibanire yihariye n'Ubushinwa bijyanye no gucuruza nicyo kintu abantu bariho baribagirwa ibihugu byose kuko yabivuze mugenzi wanjye Ubushinwa ni icyo bita ngo ni global supply chain Ubushinwa igihugu cyose gifite imibanire n'Ubushinwa ariko mu bihugu by'Iburayi ubutariyani nicyo gihugu cyazaga ku isonga mu guhahirana n'ubutwererane bishingiye mu by'ubucuruzi cyane cyane n'igihugu cy'Ubushinwa amasandusoza ibihugu bimwe byagaragazaga ko impamvu byagize ibibazo bikomeye cyane mu bukungu kino cyorezo kikiba ari ku Bushinwa bwari bwibasiwe cyane tuvuga ko Ubushinwa bukemuye ikibazo cyabwo mu gihe wenda ibindi bihugu bikigifite ikibazo hari kizahinduka muri bya bihugu kubera ko hari ngira ngo ikisubizo naguha kirashingira none ku kibazo warubaje mugenzi wanjye kubijyanye n'ubutariyani mu buryo bw'umwihariko ubwo ni ukuvuga ngo ubutariyani nubwo akomoje kuri ku miterere yabo y'abantu baho yuko benshi barenga 30% ari abarenze imyaka 60 bivuga ngo barakuze ariko akanakomoza nanone n'imibanire y'ubutariyani n'igihugu cy'Ubushinwa n'imiterere y'uriya mujyi urimo inganda ariko harimo ikindi kintu kijyanye na serivisi z'ubuzima mu gihugu cy'Ubutaliyani hakabaho n'imiterere y'abantu nanone mu bijyanye na ibyo twavuga ubwirinzi bw'imibiri yabo nicyo gihugu gifite abantu bafite ubwirinzi buri hasi bw'imibiri yabo cyane ariko mu buryo bwihariye noneho tukaba twakomeza cyane cyane kuri serivisi zabo z'ubuzima serivisi zabo z'ubuzima mu by'ukuri mu bihugu byose byo mu bihugu by'Uburayi ubutaliyani nibwo bwafatwaga nk'igihugu gifite serivisi ziri hasi z'ubuzima ntago bita ku bintu cyane ubwo birashoboka ko rero nonaha Ubushinwa bwo tugiye ku cyumba je noneho birashoboka ko nonaha tu Ubushinwa bushyizemo imbaraga ibindi bihugu ntibishyiremo imbaraga n'ubundi Ubushinwa bwaba burwaye kuko Ubushinwa ni igihugu kigendwa bivuga rero ngo ibindi bihugu birasabwa gushyiramo imbaraga mu buryo bwihariye mu bijyanye na serivisi zabo z'ubuzima cyane cyane ku mikoreshereze cyane cyane nko mu mihanire mu mihahiranire yacu n'Ubushinwa cyane cyane mu bijyanye n'ikoranabuhanga kuba hakwifashishije ikoranabuhanga cyane kuko uburyo yamaze kwimikwa cyane muri biriya bihugu baba barenze ibiturimo kuvuga byo gukoresha n'amatelefoni bageze ku byo bita fasho nuwa ngo uragenda ukinjira aho bahahira isura ikaba yamaze kugaragaramo ugafata ibyo ufata ibyo ufashe byose bikaba byiko isura yawe ikonnectinze na konti ubwo niyo password ubu ugasohoka mukagenda n'amafaranga agahita avamo bivuga ngo barenze ibyo turimo gutekereza bindi ariko ibindi bihugu birasabwa ko bibasha kwimakaza uburyo navuga rero ko Ubushinwa bukemuye ikibazo kimwe ariko ni umwanya wundi wo kwimakaza ikoranabuhanga ku isi muri rusange kugira ngo hari igihe ikibazo cyiza kikazana tukacyita nk'amahirwe ni ikibazo gishobora gituma umuntu akoresha uburyo bwinshi bigatanga andi mahirwe mu bihe byo gusohoka muri icyo kibazo ubwo rero ndimo natekereza ko nko mu Rwanda nk'uko urimo kubibona n'ahandi imikoreshereze y'ikoranabuhanga iraza kwimikwa cyane nyuma y'uko iki kibazo gishyizwe ku ruhande hanyuma navuga yuko n'Ubushinwa buri bubyungukiremo cyane nubwo bavuye kuri iki kibazo bo basa naho barimo kugikemura bafasha ibindi bihugu gukemura icyo kibazo noneho ubuzima butangire gushyashya ariko dufungura isi nshyashya y'ikoranabuhanga mu buhahirane hari n'abantu umuco wo gukaraba uzahita ubajyamo batarabikoraga munyemere dusoreze hano mbashimire cyane mushimire Masantura wakoze kubana natwe nanye nagushimiye wima mushimire cyane Alex inkuru nziza mwakoze kubana natwe murakoze mukaya turaza tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu tugenda nyine dusoza